kuryama no kubyuka n'imbabazi z'Uwiteka. Bene data, igitondo cyiza kandi cy'umugisha cyangwa se igicamunsi cyiza bivanye n'aho buri wese aherereye ku migabane itandukanye y'isi. Mwese mwemeye kwifatanya natwe gusangira ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko ya none ku wa gatandatu Kamena mwaka wa 2025, ku wa gatanu iragira iti ntukivange n'abanyamahanga, ntukivange n'abanyamahanga. Mbere ko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze turimbana indirimbo ya 373 mu ndirimbo zo gushimisha Imana igira iti hariho icyo nkwaka mwami. Niturangiza dusome ijambo ry'Imana. Haleluya, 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 haleluya. Umuririmbyi aravuga ngo managurwe hose mwami n'umuriro, niba ushaka nk'iri byaha birimburwe,
nkire ibyaha birimburwe. Aravuga ngo ngerageza uko nshobora kwibuza inama mbi n'ibyaha, nyamara njya mbyibonamo, ngo jya umboneza kandi ujye umboneza. Reka dusome ijambo ry'Imana twihuse mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya, ibice ni 7, umurongo wa 8 kugeza kuri 11. Aravuga ngo Efurayimu yivanze n'ayandi moko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya uruhande rumwe. Abanyamahanga bamazemo imbaraga ze kandi ntabizi, ndetse yameze n'imvi z'ibitarutaru yabimenya. Na Isirayeli ashinjwa n'ubwibone bwe, ariko ntibaragarukira Uwiteka Imana yabo ngo ibyo byose bitume bayishaka. Efurayimu ni nk'inuma y'injiji itagira ubwenge, batakira Egiputa bagahungira no muri Ashuri. Imana idufashe kandi tugire neza. Iyo umuntu amaze gukizwa aba abaye icyaremwe gishya. Ibya kera biba bishize kandi byibagiranye, aba avuye mu bwami cyangwa se mu butegetsi bwa Satani akimukira mu bwami bw'Imana, akaba agengwa n'amategeko 10 y'Imana ndetse n'Umwuka Wera. Nyamara muri iki gihe uzasanga umuntu akizwa mu gitondo nimugoroba akisubirira aho yarari ejo. Amateraniro y'abera akayasimbuza amateraniro yo mu tubari no mu tubyiniro. Yarangiza ku cyumweru akongera akegura Bibiliya akajya guterana, kandi agakomeza n'imirimo yera mu itorero, akavanga ibyera by'Imana n'ibihumanye bya Satani. Ijambo ry'Imana ratubwira muri Hoseya ibice 7 umurongo wa 8 ku 11, avuga ngo Efurayimu yivanze n'amoko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya uruhande rumwe. Abanyamahanga bamazemo imbaraga ze kandi ntabizi, ndetse yameze imvi z'ibitarutaru ntiyabimenya. Na Isirayeli ashinjwa n'ubwibone bwe, ariko ntibarakagarukira Uwiteka Imana yabo ngo ibyo byose bitume bayishaka. Efurayimu ni nk'imitsima Efurayimu ni nk'imitima ni nk'inuma y'injiji itagira ubwenge, batakira Egiputa bagahungira no muri Ashuri. Pawulo yandikira itorero ryo muri Korinto mu bice 2, urwandiko rwa 2 rwa Korinto bice 2 umurongo wa 14 kugeza ku 18, aho agira ati ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye. Mbese gukiranuka no gukiranirwa no gukiranirwa byafatanya bite? Cyangwa se umucyo n'umwijima byabana bite? Kandi Kristo ahuriye he na Beliyali? Cyangwa uwizera n'utizera bafitanye mugabane ki? Mbese urusengero rw'Imana rwahuza rute n'ibishushanyo bisengwa? Ko turi urusengero rw'Imana ihoraho. Nk'uko Imana yabivuze iti, nzatura muri bo ngendere muri bo, nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Nuko muve hagati y'abandi mwitandukanye, ni Uwiteka avuga, kandi ntimugakore ikintu gihumanye. Nanjye nzabakira kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, ni Uwiteka ushobora byose avuga. Abizera ba muri iyi minsi ntibakigira isoni zo kwitwara nk'abapagani, haba ku myambarire, mu mivugire, bitwara nk'abatizera, bitwara nk'abatari abakristo. Ntibakumva ko kwitwa umukristo ari ishema, ntibakinezererwa no kuba ari abakristo, ahubwo ugasanga barifuza kwitwara nk'abatizera badahwanye nabo. Ni ngombwa kwitandukanya n'abatizera mudahwanye mu ngeso zanyu,
mudahanye mu ngeso zabo mbi kandi zitukisha izina ry'Uwiteka. Umugabo w'umukristo muri iki gihe ntatinya kugenda nk'umupagani, ntatinya kwambara nk'umupagani, yewe n'umudamu nuko, aho usanga n'imyambarire iteye isoni kandi umuntu ari yitwa ngo ni umukristo. Bene data, dukwiye kuba ubwoko butuye ukwabwo, tukitandukanya n'abatizera tudahwanye. Ni ngombwa ko tugaragaza ko dufite umurongo wacu kandi tukitandukanya n'abatizera, ntitwivange nabo mu mico yabo yose, mu ngeso zabo zose, mu myambarire yabo yose, no mu myifato yabo yose. Nimba twarakijijwe nituyoborwe umwuka wera, aho kuyoborwa n'amarari na kamere z'isi n'ibindi byose bikurura abapagani. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi tugire neza. Amen. Data, turagushimiye iri jambo ritwibutsa ko tutagomba kwivanga nk'uko Efurayimu yivanze n'amahanga. Tugire neza Mwami Yesu Kristo, tumenye ko tutari abacu ngo twigenge, tubashe gukora ibyo twishakiye. Urakoze, urakarama, bana natwe muri byose. Ishimwe n'icyubahiro ni ibyawe none iteka ryose. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo usenze. Amen. Mwari kumwe nanone mwene so muri Yesu Kristo nk'uko bisanzwe, Bishop Apollinaire M.Gakombe, Shumba mukuru itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda ICCR. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mwese bene data. Mbifuje kugira umunsi mwiza n'akazi keza. Shalom shalom, ndabakunda.